we kumubyeyi utazaho aho mukobwa wawe ari ameza kana kuri yose papa ari kumubyeyi we ishye umwanya wanje rero witongana kuko ntagari byiza we no ndenganya we utonganya we wagomba kwiyarancha byashoboka mwamara guhura ukamugenda runono ukareba rora cyafitemo kwica bura twamwica umfashije dere ko najye binanira kuko narumwe ari kumfashije muso umfashije nko kuniza numva bavuga ngo no gutizanya imirinde ukaniza iyawe ura muhungu twamurangize nyemerero nyumve denize nyumva umusozi wamaganya da iyawe ura muhungu twamurangize nyemerero nyumve denize nyumva musoni nakora ibindi nakora ibindi ariko kumena maraso nyumvire oya nyumvire ni tuzakora ibindi ariko ibintu byo kumena maraso ndabyumva nyine bose umva uzambwire dupanga ibindi nushaka uzambwire impanga kujya kwiba utunafite twose ngende ntumwibe cyangwa se nshaka abantu no gutara makuru ariko kumbwira ngo nzagende mwice cyangwa se ngo mpange kumwice azagwe kubandi azagwe mu maboko y'abandi reka nkubwize ukuri ubu ngo ibintu byanjye isura uko twatekerezaga mwitwibwiraga ntago ariko bimeze bimeze bite se byabere hano ibiki byabaye se habaye iki wena mama Kevin mwa byagenze mama Kevin se mama Kevin ajete ejo papa yaje hano ngo papa ubu ngo bari na Kigali ari vuri mu joking iko mu byari bintu na joking amo papa Arina Arina Ya noneho urikumva ejo twaraje tukinjira hano atarenga duhagaze abarambwiye ati ntago ninjira mu nzu yanyu cyakujya kurana umukobwa wanjye ari mana we uri kugira ngo mwumvise yuko ntaza ahantu uri byabaye kibazo yagiye kunkubita inkoni yari afite twaratonganya ahangaha rwose ambwira ngo ntago bishoboka ngo ntago imvuka umuntu twaba tubaye imyaka hano irenga ingahe ntaza ahantu mfere bari kubahaga aha kari kuba hano hari usurumva ngene ubuse nimba ne kuguhamagara nzi kari ari hano mana we umutima warumvuye mu hari umuntu wa mundi musaza yamagaye ni mu minsi ni hari kuba uri kumva uri nizinda no kuri kwima nimba nkunda mbabarira ibintu tubikemure papa mubonane kuko nange ndarambiwe umva none ubu ngubu yambwiye ngo sinchobora gutana ntabonye umukobwa wanjye kari no zamunyereka uko bishoboka byose baramu kuragira ngo mbikemure gute ukuragira mbikemure gute ubonane nawe nta kindi ngusaba ibyo ntago bishoboka ntago bishoboka rwose icyo kimenye ko bidashoboka bikumva nene kankubwire sibyo papa nakubwiye ko nashaka abona ko nwite ibyo nari kubwiye sinshaka bimenya nese urwumva bizarangira gute uri tuzahura nabyo ukirishamo koko kuna ubu ngubu ibintu byawe byose nibyo ndi ninjye uri kubizira nese ushaka nge nzakora iki Olivier ndabyumva ariko nange nacyo nakora mwarise mu mwanya wanjye ndahura na papa kakanya Olivier kankubwizukuri aho guhura na papa ngo napfa nkava ku isi icyo cyo kimenye aho guhura na papa meze uko nakipfira nkigendera uko cyambere guhura no kumushyira kuri stress ashobora nawe kugufa kubona ukabona pressure zirazamutse turamuhombye kandi kujya mu mumba ababyeyi bose nge nagenda aho kugira ngo mbonane na papa kose oya nava kuri isi ngapfa nkibagirana ubwo se mbyo gisubizo wabona Olivier mbabarira nika nkubwiza ukuri sibyo jewe uburakari papa ejo yazanye n'ubwambere mu buzima n'ibyo papa yarakaye ihe byane ubwoba kabisa none ushobora kubuzinguri kumushyira nyine nguri kwanga ngo yuko ngo yagira ikibazo aho kuka uri kukimuteza kurushaho kuko none niyongera kuvinata kubonye ntago nzi ko bizarangira amahoro kabisa Olivier nako nabona na papa icyo cyo kimenye niba ko kumwunda nka mushiki wawe sinabana na papa uburahitamo kubonana na papa cyangwa nkivira kuri isi kuko papa nago twabonana ntago bibahora nubwo bishoboka ibyo byo nta yee koko wari usubira mu buzimbu kimwe ndakubwiye ngo aho guhura na papa nakipfe bikarangira dore ko nifite nibazo byinshi dikshani tanyemerera kuba kuri isi aho kugira ngo ubonane na papa wapa aho kuyomana na papa meze uko nakipfira kandi ubwo rivu buzima bwanjye mushyize mu biganza byawe kuri ubu ngubu iki si kigeragezwa muri kongeraho koko iki ngubu uri kumva ibaza uko ushoboye kose ntuzatume mbonana na papa ibaza uko uri kunyikoreza no kuri urukumva uwo mutwa utaremereye koko
kubwiza ukuri ariko nanjye ndi ndabizi ko wabasha kuwikorera ntabwo mwikoresha mutakikorera wowe kora uko ushoboye kose sinzabonana na papa ari vubyumbe ubuzima bwanjye mu biganza byawe ubwiza ukuri ntumbyo ndi kumbwira gutyo iya baro z'ikintu papa none wowe turigura kamera none ukumva ikintu biri kugenda uzi ko nyoro nanjye rero nshobora kuza kiduka rimwe kugira ngo nimbeho mbabaye mpangayitse kaita mubwira ibyo byose mera ku munyongo bwa kutwita ibyo sanga yo. Olivier ntago nabashaka. Reka nkubwize ukuri. Wa nubivuga birakureba vaho nigendera. Vaho nigendera ubuzima bwanje mushyize mu biganza byawe. Na nukwihangana. Nukwihangana gusa. Kuno mbibonye. Akore ya reka nkomeze. Ihangane gose ntugira ikibazo ngo cyangwa ugira urwango umugara gucika bazura bana ndabona tangiye kuzana akajisho ari kumukwereka none ya nukwihangana nyine mu buzima nyine nukurwara nukumera neza gukena gukira ubuzima nyine ni ibintu byinshi cyane nyine gusa uko namubonye ngenda ubona pe ahubwo ameze neza nyine ntago arembye ngo yakuryo yapfa azakira kandi azakomera gusa ntabwo bazabyoroshye urabona ko rwanze umugabo muri iyi minsi nawe ayibona ko biba bito oya no kwihangana ahubwo se reka nkubaze wowe uko wabibonye nuko bibona ubona Peter rwaye iki rero akubeshye nishyara abantu bamugiriye iki nyine urabona nawe nibyo nandi kukubwira umugabo ni ubutunze umuryango ni ubutunze urugo akora buri kimwe cyose kugira nyine ngo umuryango umere neza so rero uranabizi nawe kuva yaza ubuze imishinga mwari mufitanye hari ibintu byinshi yari agiye kuzajya mwari yego ndabizi hari umushinga rero abantu ntabwo babyishimiye buriya abantu ntabwo bakunda iterambere ry'umuntu buriya abantu ntabwo ari beza abantu ntabwo ari beza umuntu ushobora kuba umwizeye uyu munsi ejo akaguhinduka so ni muri ubwo buryo rero nisanze nasanze mbandagiye umugabo uri siri buriya pita ubona hariya uri siri ufite ibimenyetso cyane arwaye uburozi anamumaranye n'iminsi ahubwo nagiye no kubimenya ahubwo bwari bugiye kumurenga amahirwe ni uko nyine nabimenye ntabimenya kare oya yego tuba dufite iyo mishinga kandi ikomeye cyane ko Peter ni umuntu ukora cyane ni umuntu ufite amasoko menshi ariko njye ari uko mbibona gute ntabwo ari uburozi buriya nashishoje mu bwenge bwanjye mfite nsanga ko buriya atari uburozi pe kandi ndakubwiza ukuri ko ikintu nabonye Peter shokwarwaye umwijima uya wivuga ngo gutya impamvu mbivuze muri famiye yanjye hari umuntu nyine urwaye wize kumurembya nabonye ari nka pita neza ni kimwe pita rwawe mwijima ahubwo sinzi impamvu mwamuryamisha ngaha bakwiye kwamugiye kwa muganga akamupima neza ni umwijima rwaye ibimenyetso ndabifite biragaragara kare ntago nyine na kugaya ku byo wenda umbwiye mfite uburyo wabibonye ariko ntabwo ari byo ko njyewe impamvu nabikubwiye ubu hari umuganga uri kumuvura akamuzanye imiti hano akamuha yo kumurutsa niyo mpamvu nyine ntaho bihuriye n'umwijima pe naho rwose kuko uwo muganga ari gukora uko ashoboye kose akamuha imiti kandi niyo mpamvu natangiye nkubwira ngo urabona ko atangiye kuzana akajisho mbere y'uko uwo muganga aza mbere y'uko mbimenya ko ari uburozi yararembye cyane hahandi nararaga nicaye bwacya nkavuga ati noneho ntibwira bwakora nkavuga ati noneho ntibucya mbona agiye kunca mu myanya y'intoki oya ngiye kunoye mubonye ntacyo ari bube arongera ahaguruke kandi ajye mu kazi atangira akazi gusa iby'uburozi wapi umusozi
w'amaganya. Oh. Bakunzi ba filime nyarwanda, tukuzaniye filime ije guhindura byinshi muri sinema nyarwanda. Nyumva series. Inzu Chris na mama we babamo ni Brenda ibakodeshereza. Brenda akunda Chris, ariko Chris ntago agikunda Brenda, kuko Brenda ni umukobwa udashobotse. Ni ikirara. Kubera iki? Noneho ibintu tubibyazemo inozo rukundo cyangwa urukundo. Kare kose ntago wigeze ubyanga urabyemerere buzima kwari turimo tubuvuyemo tugeza reba ikintu hano hameze. Wowe wigendera ku bintu. Nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nabo bitewe nuko icyambere cyo. Ntago mbyemeye. Kurundi ruhande Mutoni ntashaka Karori. Urabizi ntago Karori ngiye nigeze nkundana nawe. Habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basondajwe ngo twigeze tunege. Yesa siko ntwashakanye nkarakunda. Mama regiyo mico ni yakera ntago ubu ngubu kigezwe. Oya bagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukanya. Yesa ko nanze kare ya byagira bigeze. Bigeze aho bikomeye. Utangira kubivamo kandi ntago byashoboka. Mama ntago byakunda. Birahererera he kurikirana filme iri guca kuri The Same Blood TV nk'ibisanzwe. Nyarukire yo bwa mbere kuyireba kuko kanya tuvugana episode ya mbere. Yasohotse nyumva series. Ahubwo basi muri aka massage. Eh? Hano se babigenza batese, bigenze nese. Bamagerageza basi. Ndumva mfite. Babigenza gute? Kandi kubera stresses. Ihangana ariko se kumbona nawe watawe umutwe nawe akaba yawutawe ubumbira.